Mumurebe. Igaragaze gahunda zose tuzigufashije mu biganza, kuko ari wowe ushobora byose. Turindisha imbaraga zawe Kirisito, turindisha ukuboko kwawe kwiza, ubane natwe, uduhe umunsi mwiza, uduhe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito. Duhamagaye imbaraga zawe kugira ngo zitugote, imigambi y'umwanzi yose turayikumiriye mu izina rya Yesu Kirisito. Duhamagaye ubwiza bwawe Mana, ngwino utegeke kandi uganze gahunda zose, abe ari wowe uzuyobora kugeza igihe cyose turi busoreze amahoro. Ngaho turinde kandi utugire neza, buri wese agubwe neza, buri wese umugirire neza mu izina rya Yesu Kirisito. Ari ibiribwa cyangwa ibinyobwa bigaragara hari ahantu, ubyezesha amaraso yawe mu izina rya Yesu Kirisito, ubyeze ubihumanure, bitunge umubiri nawe utunge ubugingo. Urakoze Data mwiza kugira neza, dusabye bike nk'abana b'abantu, ariko ibyinshi biduhere mu izina rya Yesu Kirisito. Check sound. One, two, test. Microphone test. One, two. Abasaza musenga rero mwasesekaye ahangaha. Wagiye nugera hano uhite umbwira nsohoke, cyangwa uhite ubwira abo bagira utambuka uze, ndahita nkubona tubarane. Test, yeah. Turaza gutarama mu kanya inzira zakoranye n'ingora, turaza gutarama inyamibwa yakoranye n'inkingi, turaza gutarama umunani wakoreha, maze baza bose kwiyumvira uko imigero igenda ijya. Nsabe abashyitsi, abimirizi, abakumirizi ndetse n'abakinzi, intambwe zabo zijya imbere bareke ziriya mvure z'imihorwa kandi z'intajorwa zatugendereye, bazihe ikaze, bazihe ikaze, bazi dutaramane, bazihe ikaze, bazihe ikaze, bazihe ikaze, bazi dutaramane. Intambwe zabo zijya imbere zo rwego imbuga ngari yacu, nibaze rwose bavura mubi bashire amavunane. Za ntore nziza tubahaye ikaze rwo imbuga ngari yacu, intambwe zanyu zijya imbere zo rwego imbuga ngari yacu, mwicare mugubwe neza, muvura mubi mushire amavunane, tubahaye ikaze n'ikaribu ka mbere. Murakagira Imana kandi murakabyara zindikije. Mukirigitana muzukuza ruzungu agira ati tubahaye ikaze. Mukirigitana muzukuza ruzungu ati tubahaye ikaze, tubahaye ikaze. Arebe muze bamufotore bose. Bataramye mutanaga imitana igatendera, imfura zitari ibifura kandi zizira gufudika, inyamibwa zizira inyanda, babyeyi mwabyaye mugaheka, bajya gutamirwa n'abakwe ndetse n'abakazana. Kristo Yesu akozwe, abandi bose ashimwe. Bwana asifiwe, haleluya. Nijye ntare yo ku mukono rero ku ruhembe rw'imisango, ninjye data yashimye ubushobozi, ubushongore ndetse n'ubukaka, nkamutwara se w'iki gitaramo. Ngendo rudatinda kubadukamo intege ihamije intambwe, nyamugaragara mu gitaramo, nkarato utwara ngataka ubutore, ndikiyogereye mu nkuba, nitwa shema ry'abagabo. Ingamiza zitanze kuvunika izindi zijyana mu mahina, nihandagaje mu myato umwami ucira inkame, nkomere dushinga mu irasaniro, uyu nzwiza mu bitugu, ngura inkindi ngura agaseke, ndinyamuhorwa n'inkindi, nkaba umugabo. W'umugore wanjye ntacyo, ibiganza bigaba amashyi, bigabana amashyo. Mwicare muvure amavi, mushire amavunane. Ahangaha ni mu rugo kwa data. Iki cyatuma nagushimira, Nyagasani, kari umenyesha byose, nabuzwa n'iki? Ndaterura ndirimba mvuga ati: "Shimwa nyagushimwa, ubwo urukundo nkunda ukamenyera byose, ukabima ku buntu bwawe nta kigozi. Nanjye ndaje ngushimiriye neza. Niki cyatuma nagushimira, Nyagasani, kari wowe nkesha byose, nabuzwa n'iki? Naterura ndirimba mvuga nti: Shimwa nyagushimwa." Turaguhamagaye ubwo umushyitsi mukuru muri iki gitaramo. Mwami, tangira natwe, usozanye natwe. Bisabye nizera izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ngana ku bikingi by'amarembo atari amarembera, naje kumva ikiriri cy'isibo y'imisumba, numva umurishyo n'umuhamirizo w'intore uvumera, uvunyisha ndetse uvugiriza imiringa. Umutima uturuka igitereko, ngira ngo ni igitero kiduteye, ariko mpindukiye neza mbona isibo ngari yatugendereye. Yari igizweho n'abasaza b'igisaga b'imisatsi ibiri, yari igizwemo n'abakecuru bari ku mice y'icumbi ishyimbo y'ishyanga bakindikije inkimba mu nda, yari igizwemo n'abatware bitwaje imitwaro n'imitwa ku mitwe, yari igizwemo n'ababyeyi batangampumbya n'abagore b'amashigija b'uruhanga ruhunitse uruhanika, yari igizwemo abasore b'imigenda, yari igizwemo n'abari beza b'amariza ndetse n'amaraba bazira amazinda n'amazeze, yari igizwemo n'abana bato babereye ibirori. Mbona bageze ku kindi y'amarembo, tubaha ikaze, bajya mu byimbo, bavuna amavi, bashira amavunane. None nyakugira Imana, mubyeyi wambyaye ukandira ukankoza ukangaragaza mu ruhando, mu ruhame, mu ruhanga rw'abagabo, uze kunkundira unyakirire iriya ntore ngabwa mbere ku isibo yatugendereye, intore ku mukondo ku isibo yatugendereye, uyihe ikaze muri iki gitaramo nabo bagendanye, ubundi dutaramire hamwe. Murakabyara zindikije ngenda umwana ngo muri bakuru, reka mbe ntoya ayo ngayo, hato batanyandikira umuvuduko mu kuvuga. Murakagira Imana. Bashyitsi, ko mbona se amashyi ari makeya? Intore yanjye natoranyije kuzajya yakirira imihango ndetse no kunyakirira abashyitsi mu bujiji avuga nabi. Murakoze cyane, bashyitsi bahiye aha mudusanze. Dusanze mu muryango mugari wa Rushyana Sylvestre, ariko mu gicumbi cy'umusaza Karera Emmanuel. Twakerewe no kwicara hano rero ku bwa gahunda twari dufite. Twagombaga kwicara iki cyicaro tukiga, tukanasuzuma buryo ki umusaruro wacu wagenze. Ikindi kandi, iwacu ntabwo amarembo ahora yugariye, niyo mpamvu ibirori nk'ibi ngibi tutajya tubyiherera. Bashyitsi bahire, ngira ngo invitation n'ubundi mwari muyifite, kandi amakuru yagezeho ko mwayibonye. Nabishimiye rero, ariko kandi ndabitegereza neza nkasanga muri mwebwe harimo umusaza tujya kungana. Nagira ngo anyemerere ajye ejuru, hanyuma aze dukorane mu byaro. Karame, karame, databuja. Karame, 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 karame. Ariko wararwaye se? Ntabwo narwaye, ndacyari bya biti bibisi. Bya biti bibisi biba bikomeye. Tuba dukomeye. Burya igiti kiri kibisi kiba gikomeye. Kiba gikomeye. Nibyo. Munshimirire umusaza, mumumpera amashyi y'impundu. Kwa data. Databuja nyakwigira inka n'ingoma, ntacyo nakwirwa mvuga. Ubuki bwo kwa databuja igihe cyose buhora bupfutse. Ndabusomye rwose, numva mu kanwa n'imyuzure, ndavuga nti nta n'ikibazo. Urareba uko busa? Ndabubona busa neza. Iki ni ikigaragaza ko bukuze. Karame, karame. Ongera usome wumve. Hanyuma rero, Karame, karame. nagira ngo nyemerere ugende uce bugufi. Karame, karame, buriya ngiye gushyira. Twarahinze tureza, twateye amasaka, arabyuka, aragengarara, apfundika amahundo, asambura amahundo, atandukana n'urukungu, turakarira mu gikarare, turatema dutonda umurara, araguna agundi atanga umugombyi, turashisha, turashigisha, dushimira Imana, dusoma ubushera. Igitaramo dusanzemo nyakugira Imana rero, iriya ntore yo ku mukono mu kanya gashize nahoze mbona iminira ingohe, hashobora kuba hari iribanda. Mvuga ubutumire bwanjye, wararabubonye? Ubutumire bwiza databuja mwangejejeho narabubonye, nsanga ni bwiza. Bahoze dutumirana mu birori. Karame, karame. Abahungu muri kumwe baranyemerera sura yiba. Amajya n'amaza mukuru mara nitegura. Sohoze. Kugira inka n'abana ku ruhimbi ntituraramukanye, ariko buriya iwacu imbagara, ndavuga niba yari igihunga cy'ibukuru kubagwa mu gituza kinipa nk'amatora Dodoma na Rwanda Fomu by'iki gihe, ubwanjye aba ari ishema. Ubu ni hano muri iki gicumbi, navugaga nubwo ndi umugaragu, navugaga nubwo ndi umugaragu ndi buhezwe inyuma y'imyugaro cyangwa mu ntanzi z'urugo, ngize ishema n'urukundo mbona muranyakiriye, ndavuga nti amen, amen, nti databuja kuko yampaye uburenganzira, ntituraza kuganira, niyo nakosa bankosora. Ngiyo icyo nagira ngo mbanze kubwire hakiri kare databuja, we ntabagoye, nagira ngo mwisubire mu byimbo, nanjye nsubire mu byimbo, maze tubone twakomeza tuganira. Hari icyo se databuja? Ernest. Karame, karame. Nasanze databuja nkawe ntabwo wigeze unkinga, nta naho. Karame, karame. Ariko kandi Intwererano yanjye wayimpaye? mwemereye, mwanyemereye nkasubira mu Rero hariho umwana witwaga Joriji rurira ibirayi birurira. Iye nyakugira Imana rero, umubyeyi none ku mukondo yatugendereye, wicara uvura amavi, baduhe tumukuzo ziri mu kukuzura buri wese. Nyakugira inka n'ingoma, menyera umusaza Rurangwa, ntuzaba umwana ngo nawe uzemere rwose, ukomere kuri izo ntango, ukomeze utaramane na shobuja. None nagira ngo databuja munyemerere mwigire ejuru, nanjye nze nkomere muri izo ntango, tubone tuganira.